Gehazi ni umuntu ukiri hasi, ni umuntu utarafunguka mu maso ye, araciriritse. Gehazi, wibuke ko kwa Namani, Gehazi ni umuntu ubonaho ibintu bishoboka nawe kumva agashira mu buryo bwe. Gehazi ni babanda tugendana bageraho bikomeye ukababura. Gehazi ni yanjye uti mugerana ikagukunda kukufite wakena ukayibura. Abo ni Gehazi. Gehazi agusezeranya amasezerano ntasore. Gehazi akubwira uburyo muri kumwe yabo n'abaraguteye akirukangira ati mumubaze yari wenyine. Wibuke ko bazanye ibintu by'agaciro Namani abizana kwa Elisa. Abizanye kwa Elisa, Elisa yanga kubifata. Aramubwiye ati bisubizeyo. Gehazi kuko yikundiye indamu, yikundiye kujya ashaka amafaranga. Nicyo yari ashize imbere. Abasubiye ati Imana iravuze databuja arambwiye ngo bizane. Gehazi ubwo ndiwe. Ubwo ni Gehazi. Gehazi aja kubwira umuntu ngo databuja aramutumye kandi atamutumye. Ba Gehazi dufite. Aragenda akakuzimurira ku muntu ngo uyu yambwiye guca akazirara. Nacyo wavuze kuko Gehazi bazi ko mugendana. Nta iyo nguru barayakira. Kuko Gehazi bazi ko mubana. Ubundi hari abantu bishwe na ba Gehazi. Gehazi muricarana, umuntu yakubona nawe yaje kuvuga bya Gehazi yaje kukuzimurira ati Elisa yavuze bihita byumvikana. Ndagira ngo kuri uku kwezi n'umwaka utararangira Imana igukureho ba Gehazi. Haleluya, haleluya, haleluya. Twirukanye umwuka wa Gehazi. Ndirukana Gehazi mu rugo rwawe. Ndirukana Gehazi mu kazi kawe. Ndirukana Gehazi kuri business yawe. Gehazi ayivemo. Gehazi ni umuntu udindiza amasezerano. Gehazi. Gehazi araza wabyaraga akakwereka uburyo utazabyara. Gehazi. Gehazi agukuraho inzu akagusigira ingegera. Kuko nibutse ko Elisa ngo yahaye Gehazi inkoni anamuha kondisiyo. Aramubwira ngo ndagira umuntu usuhuza. Agiye mu nzira agenda kubwira abashumba ati mwambonye n'ingoni. Ati nje ngiye kuzura umuntu wapfuye. Ati sibyo nabishobora ati mubyihore iyi ngoni ndi muyize se. Kandi koko ingoni bari bazi ko ari iya Elisa. Yagera ko bari guhinga ngo ariko ko mutari kunzutsa. Singiye kuzura umuntu. Singiye kuzura umuntu wapfuye. Gehazi, ntimureba se inkoni ko nyifite. Gehazi agezeyo, amwubamaho, arambika inkoni, biranga. Gehazi bishatse kuvuga ko ari umuntu udindiza amasezerano. Gehazi ni umuntu ugukereza. Agakereza umugisha wawe. Tugakererwa aho? Tudakenewe. Tudakenewe. Turagira ngo noneho uva ahantu udakenewe. Wihutiraho ukenewe. Amen. Tugaruke kuri aya mazi noneho yaruraga. Uyu mugabo bitaga Elisa yageze mu mudugudu. Ngo abanyamudugudu bamubonye baramutakambira. Bari bafite amakuru y'ibintu yakoreshejwe n'Imana. Nubwo hari abantu batakumva, hari abantu babasha kukumva. Nubwo hari abatakwemera, hari abazi ibyo wabakoreye Imana inyuze muri wowe birakunda. Nubwo hari abantu batarashikira Imana ikurimo, nuko utarabakorera. Ndagira ngo kuri uyu munsi Imana ikurimo ibakorere. Impamvu abantu batarakumva nuko utarabafasha. Ndagira ngo Imana iguhe ibyo bituma ubafasha barakugarukira. Ndubiburanye mu mutima ngo kuko abantu batagusura. Ndacyo barakubonana. Nutunga bazaza, nukena bazagucikaho. Nukora cyane inshuti zizaza n'abatakumva bazibwiriza. Kandi ngibutse ko Imana yageze ibintu byose birikora. Nibitumva byumva ko Imana yaje. Aho Yesu yakandagije ibirenge imirimo n'ibitangaza birakoreka. Umugabo witwaga Petero Pawulo yigeze kunanirwa ngo yirambikire umwenda hariya gusa. Arababwira ngo mugende mukorewe barabasha gukira. Kubera ko uyu mugabo yari yarizeye bigera ku rwego umwambaro uwukoze akira indwara. Ndagira ngo ndeme igitangaza mu bintu wabonaga ko birangiye kandi aho bigiye gutangirira. Wakubitaga amaso ukabona ko nanzira. Yesu aracyakora. Tubwire abantu ngo nubwo ari iminsi ya nyuma, hari abantu batafashwe n'iminsi ya nyuma. Nubwo uvuga ngo ni ibihe bya nyuma, ntabwo ari ibihe bya nyuma ku bantu bose. Nubwo hari imperuka, hariho n'imbanda. Reka tubasuhuze bene data bakundwa, inshuti z'umusaraba. Tunejejwe n'Imana kubana namwe. Tubahaye ikaze mwe mudukurikiye muri ku migabane itandukanye. Uyu munsi, uyu mugoroba, tunejejwe no kwakira nanone Prophète Fiston, umugaragu w'Imana. Imana ihamagaye mu gihe nk'iki ngiki, kandi n'Imana imukoresheje. Tubonye Imana imukoresha iby'ubutwari, tubona Imana imukoresha aho abandi bananiwe. Imana imuhagurukije muri iki gihugu kugira ngo yomore imitima ya benshi. Prophète Fiston, tuguhaye ikaze kuri Prophète
Fisto official. Asante sana. Tumaze iminsi tubona inyigisho zitandukanye mu buryo butandukanye twifuje ko tuganira hanyuma Prophet Fisto niki kiri kugufasha muri iyi minsi ko tubona ufite amavuta ari hejuru mu gihe abandi bahuye n'incamugongo bamwe bagasubira inyuma abandi bakabivamo benshi bona bashobewe ariko twigeze tubona uhagarara ndetse no kuri social media ntabwo twigeze tubura ijambo ry'Imana uri kuvomera he muri iyi minsi so ahantu ndi kuvomera afite imbaraga n'amavuta nta bindi no kugabanya ibitunezeza tukegera Imana hari abantu bahangayikishijwe ngo inzengero ngo bari kuzisenya ariko bibiri iravuga ngo nta kibazo bisistaza kuza icyakora kibizana azabona ishami iteka ryose iravuga ngo niba ibyo ukora ubikora mu gukiranuka Imana izagushigikira ariko nubu bikora mu maranga mutima yawe Imana izabikubaza ikintu cyose ukoze kirimo inyungu z'Imana aho kugira ngo kibangamire abantu hagarariye ubona tarikize kigomba kuvaho ugashiraho ikibasha gukora ku mutima w'Imana Amen. Yongwe ati ayidigiri mini digiri gukora ninona. Hanyuma reka tukwakire utugezaho n'ijambo ry'Imana muri rusange. Hanyuma dukomeze tuganire dusesengure bimwe mu bintu bigera muri bitanu abakozi b'Imana n'abakunzi ba Prophet Fisto Official bamaze iminsi bibaza. Tangire utugezaho ijambo ry'Imana. Deka dusome mu bambe ba kabiri ibice ni bibiri haravuga ngo bukeye abanyamudugudu baho babwira Yerisa bati dore uyu mudugudu uburyo uri heza nguko ubireba databuja ariko amazi yaho ni mabi kandi muri iki gihugu imyakira rumba aravuga ati nimunzanire imberezo nje mushire mu munyu nuko barayimuzanira arasohoka ajya ku isoko y'amazi aminjira mu munyu aravuga ati Uwiteka aravuze ngo wahumanuye aya mazi ntabwo azongera kwicana cyangwa kurumbya nuko amazi arahumanuka na bugingo n'ubu nguko Elisa yabivuze amen amen vite ijambo ryiza message Imana yampaye rivuga ngo nubwo hari byari byarahumana hari uwo Imana yasigaje ugomba kubihumanura haleluya cyane cyane mukozi w'Imana ari igihe umuntu agira mu kigeragezo abantu bakamusiga bakamuvaho bakavuga ati reka turebe yavugaga kakomeye reka tumureke n'imbaraga ze yirwarise ariko nta muntu wakoreye Imana uko rwanisoni abantu baragenda Imana ikagaragara abantu bakusunikira mu muriro Imana ukayisangamo bafashe dasadura kamishake na bidenego Bibiliya ivuga ngo umwami Nebukadinezari arababwira ngo nimutubararire ibigirwamana cyangwa si Imana yanjye murabasha gupfa Satura kamishake na bidenego bari baragambiriye mu gihe cy'Ibaburoni baravuga ngo nayindi mana ikwiriye kubarerwa uretse Imana ya Isirayeli ngo Nebukadinezari aravuga ngo utabikora bageze mu kibaya cyitwa Duru ngo banga kubarera ibigirwamana ngo babase kuvuza inzogera gatatu aravuga ngo utarabikora rapfa ngo barabegera barabwira ngo satura kamishake na bidenego ni mwebwe mwagitumye kuko barakundanaga Namuravuga ngo nibura mupfe kubara gato araba ngo mwami nyagasani wikwivuna wikwivuna uko bizagenda kose twamara amashyi ndayinga imana nakubarari twasobanuke uzakamujyatse kuvuga se hari abandi bintu bicanga ku munota muke yitwaga umukristo akavuga ati reka nikubize ku mupfumu je bambye kari kubikora kandi nyamara umwohereje uzaranze ntabwo ari umupfumu wabikoze n'imana yabikoze Twibutse abantu ko kuvanga uburyo bw'Imana ukayivanga n'ikigirwamana Imana ivamo ugasigara wenyine ni hahandi umuntu muzahura ari kurira akubwire ngo nakoreye Imana cyane ariko nagiye mu bapfu aho babyishe ugifata Imana ishaka kukunyuza ku rwego ishaka kukugeza iragufata ikagucura iyo yeretse ko ufite ubwenge n'ubuhanga bwo kwigwanira Imana ibivamo ukirwana byagucanga ukagaruka Imana kare rwego yitwa Imana nimba umuntu usimbutse ubutayu agashaka kugera Kanani ataciye mu butayu ubutayu Imana ibwimurira Kanani araho yitwa akageze mu masezerano akaba ari hababarije hari umuntu uzajya kumva ngo nimutse mu Rwanda ngiye mu Buganda ngiye niho imirimo iri kwemera yagerayo ugasanga yababaye kurusha uko yari ari mu Rwanda akagira n'isoni zo kugaruka kuko ibyasize abiteje kubereke yahunze ishuri ry'Imana yavunza Imana imushaka ajya Imana itamushaka
kandi imana yamubwiye ko nzagutabara aho wababari. Mu yandi magambo gutegereza isezerano biba bimunaniye akarikorera Sezariye. Yes. Ishura kagigira. Imana igafata umusaraba ikawujyana ikana. Yes. Igafata ubutayi ikawujyana ikana. Ahonga. Aha bandi bari kurira amafiriti weho kasonze. Aha bandi bari kwambarira yabageni, abandi bari guterwa ivi, abandi bari gusohoka bigakunda, abandi bari kudepoza bakabona akazi, abandi babonye ubwene gihuwo kabubura. Kubera iki hari uburyo wavangiyemo Imana. Satura kamishake na bite nego bahagaze ku Mana. Ngo umwamara ategeka ngo mwenyegeze itanura karindwi. Baragiye nyegeza karindwi ngo rigurumana kurushuko jyaga. Ngo bageze mabagaho ntabwo bayi. Basanze Imana data yabatanzemo. Ngirimo gutemberamo. Ngo Nebukadinezare ngagira ishaka. Ngo jya kureba mu muriro niba bakongotse. Haleluya. Ngagiye kureba. Nga abaza babatayemo. Arabaza ngo ajya kwatayemo bangahe. Te twatayemo batatu. Imana ndayibwiye imukora ku maso. Imukoze ku maso. Arabaza ndimo kureba uwa kane. Anaramumenya. Arabaza kandi ndabona asa n'umwana w'inda. Tinda ku kane. Hari abantu bagusize mu kibazo urumwe. Ariko bajya gusanga mugikemuye muri babiri. Hari abantu bavuze ngo uzapfa. Ariko hari irindi jambo rijya kuva ngo uzabaho. Hari utagaragara. Hari undi uri ibanga kereke pari utagaragara ariko ukora ibigaragara. Haleluya. Utagenda ngo umubone ariko uhagarara ku kigerageza agasiga kirangije. Atagaragara. Uyu nguyu ntagaragara mu rukiko ariko agaragara nk'umucamanza nzananiranye. Uyu nguyu ntagaragara mu bavoka ariko ahagaragara arangiza dosiye. Uyu nguyu ntagaragara nk'uhagarariye urubanza aho kwagaragara nk'umukuru w'urukiko aruhangiza kandi atuwarenganaga. Ndafashijwe n'impama y'Imana. Wibuke ko byaciye mu nzira tubabara ariko bisojejwe harimo uwa kane. Bitangira batakumva, bigatangira bagusebya, bigatangira uharabikwa, bigatangira udakenyerewe, bikaza gusoza ari wowe uri kuri vision top number one. Ni wowe ukenewe, ni wowe byemeye, ibyiza ni wowe bibarizwaho. Kumfashije umukozi w'Imana. Ishusho y'uwa kane ngo arebyemo abonamo uwa kane. Wakane kandi ni Nebukadinezari umubona. Wenyine na wundi muntu umubona. Uwatanze itegeko ko babashyiramo. Ni nawe ubona ko ari uwa kane wabahagazeho. Ndabona abahungu ntibahiye. Abona abahungu ndamusatsi wavuyeho. Abona abahungu imyambaro iracyariho. Abona barimo guhimbariza n'imbaro. Abona abahungu niho amavuta amanutse. Biramucanga. Hari abantu bigiye gucanga bito nibyo bibye ko birakubaho ndibikobeho. Hari abantu bigiye gucanga ndimo ndagurimo kunyumva. Umuntu akirusha ngo ajye kuzana uburozi ngo ajye kukurogesha ngakujanye ahantu ngo naramufashiye ntabwo bizakunda. Abigiye kubacanga ibyo bakoze bihindutse ubusa. Bishatse kuvuga ngo igihe bagomba baduhaye cyararenze. Ubwo twarayirengeje. Nongere mbabwire ko misiyo badufite yose abaderira twarazisimbutse. Niba tuzagora Frere Samson yafatiwe. Twebwe twatoje imbaraga zo kuwasimbuka. The Nesta Ode Porias. Niba tuzaho Daniel yajugunywe mu gobo rw'indara akavamo ari seriye. Kubera ko atacumuye ku mwami. Natwe tugomba kwerada. Niyandi magambo ikigeragezo turebesha amaso Imana yakidutanze. Hari ibintu bisa n'ibiri kurura mu buzima bwawe. Yego. Kubera ko hari ababyihishe inyuma bigatuma birura. David ntabwo uri mubi. Si uko ku musozi uriho hari uwo wahemukiye. Ahubwo hari abakugize babi. Ntabwo icyo kibazo ufite kibuze ucishe inyuma. Niba atari abantu ni abadayimoni. Izo nkeko zose zivanze mu za. Imana yavuze ko hari Elisa. Elisa. Uje guhumara. Umuntu w'umumara. Hari umuntu utari witeguye. Umuntu utapangaga mu buzima bwawe. Umuntu utumvaga ko yabasha kuyirangiza. Ahantu utumvaga ko igitangaza cyaturuka. Wanyuze mu mbande zose wazengurutse ibihugu byinshi. Ariko hari Elisa. Elisa, Elisa, Elisa. Ho, rabasata. Uyu muhungu ndamukunda. Mu minsi yashize. Aherutse kugera ku mushine mu kazi. Yapfishije umwana yamumuhaye atabyara. Ari kumwe na Gihaza. Uyu muhungu ngo barajyama ngabaza Gihaza.
aramubaza ati ariko hano habaga umwana ati data mushigiye twagende hari uwo wigeze ubona ngo Yerisa ahita amutuma aramubwira ati mubwira aze hano kuko aje mu gihe ari mu gihe cye nta kindi cyamukuru ye n'igihe aramubwira ngo namenye igikeneye mu rugo ikindi gihe ngike uzaba ufite umwana w'umuhungu akibivuga hiryo joro barara bamuteye inda abayitwise amezi cyenda abarabyaye hashize umwaka umwana abagwaye umutwe mu minota mike umwana barambuye amaguru n'amaboko arapfa atumaho Gihaza aramubwira ati genda ubwire Yerisa wa muntu w'Imana ni wowe wambesheje umwana tugende abwira umugaragu aramubwira ngo ziture indogobe ndashaka kujya guhura na Yerisa abihisha umugabo ntiyagira uwabibwira hari ibintu bidasaba kubwirwa kubwira abantu kandi bikene kubivuga ahubwo ukagwana nabyo wenyine iteka ryose nugera mu rugamba bigasaba ko hari abantu ruhereza ntabwo umutwara ari uwabo umutwara ni uwawe impamvu umusaraba wa Yesu wananiwe Simoni ntabwo ikibgerageza ari cya Simoni cyangwa se Simoni si wo waje gucungura itorero waje gucungura itorero n'ugomba guhangana nabyo kamo mpaya akigizayo Simoni yawinjiye amajye kuzima zimagubagura munaniye Profeta Fisto ndagira ngo enda tusubire inyuma hagati Gihaza. Gihaza asobanuye iki mu masezerano yacu, Elisa asobanuye iki mu masezerano? Ikindi Gihazi asobanuye mu buzima bwacu, Gihazi ni umuntu ukiri hasi, ni umuntu utarafunguka mu maso ye. Araciriritse Gihazi. Wibuke koko anamani. Gihazi ni umuntu ubonaho ibintu bishoboka nawe kumva agashira mu buryo bwe. Gihazi ni babanda tugendana bageraho bikomeye ukababura. Gihazi ni yanjye uti mugerana ikagukunda kuko ufite wakene ukayibura abo ni bagihazi Gihazi gusezeranya amasezerano ntasore Gihazi akubwira uburyo muri kumwe yabo n'abaraguteye akirukangira ati mumubaze yari wenyine wiruke ko bazanye ibintu by'agaciro nama nabizana kwa Yerisa abizanye kwa Yerisa Yerisa yanga kubifata aramubwira ati bisubizeyo Gihazi kuko yikundindamo yikundiye kujya ashaka amafaranga nicyo yarashize imbere abasubiye ati mandi ndavuze databuja arambwiye ngo bizane Gihazi ubwo ni ubwo ni Gihazi Gihazi aja kubwira umuntu ngo databuja aramutumye kandi atamutumye ba Gihazi dufite aragenda akakuzimurira ku muntu ngo uyu yambwiye guca kazirara nacyo wavuze kuko Gihazi bazi ko mugendana nta iyo nguru barayakira kuko Gihazi bazi ko mubana ubu ndahari abantu bishwe na ba Gihazi Gihazi muricarana umuntu yakubona nawe yaje kuvuga bya Gihazi yaje kukuzimurira ati Yerisa yavuze bihita byumvikana ndagira ngo kuri uku kwese n'umwaka utararangira Imana igukureho ba Gihazi haleluya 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 twirukanye umwuka wa Gihazi ndirukana Gihazi mu rugo rwawe ndirukana Gihazi mu kazi kawe ndirukana Gihazi kuri business yawe Gihazi ayivemo Gihazi ni umuntu udindiza amasezerano Gihazi Gihazi araza wabyaraga akakwereka uburyo utazabyara Gihazi Gihazi agukuraho inje utakagusigira ingegera kuko nibutse ko Elisa ngo yahaye Gihazi inkoni anamuha kondisi aramubwira ngo ndagira umuntu usuhuza agera mu nzira agenda kubwira abashumba ati mwambonye n'ingoni ati nje ngiye kuzura umuntu wapfuye ati sibyo nabishobora ati mubyihore iyi ngoni ndi muyize se kandi koko ingoni bari bazi ko ari Elisa yagera ku bari guhinga ngo ariko ko mutari kunzutsa singiye kuzura umuntu tingiye kuzura umuntu wapfuye eti Gihazi ntimureba singo ndiko nyifite Gihazi agezeyo amwubama arambika ingoni biranga Gihazi bishatse kuvuga ko ari umuntu udindiza amasezerano Gihazi ni umuntu ugukereza agakereza umugisha wawe tugakererwa aho tudakenewe turagira ngo noneho uva ahantu udakenewe wihutiraho kenewe amen tugaruke kuri aya mazi noneho yaruraga uyu mugabo bitaga Yerisa yageze mu mudugudu ngo abanyamudugudu bamubonye baramutakambira bari bafite abakuru y'ibintu yakoreshejwe n'Imana nubwo hari abantu batakumva hari abantu babasha kukumva nubwo hari abatakwemera hari abazi ibyo wabakoreye Imana inyuze muri wowe birakunda nubwo hari abantu batarashikira Imana ikurimo nuko utarabakorera ndagira ngo kuri uyu munsi
imana ikuri mibakorere imbango abantu batarakumva nuko utarabafasha ndagira ngo imana iguhe ibyo bituma ubafasha barakugarukira ndubiburanye mu mutima ngo kuko abantu batagusura ndacyo barakubonana nutunga bazaza nuke nabazagucika nukora cyane injuti zizaza n'abatakumva bazibwirise kandi ngibutse ko imana yageze ibintu byose birikora nibitumva byumva ko imana yaje aho Yesu yakandagije ibirenge imirimo n'igitangaza birakoreka umugabo witaga Petero Pawulo yigeze kunanirwa ngo yirambikire umwenda hariya gusa arababwira ngo mugende mukorewe barabasha gukira kubera ko uyu mugabo yari yarizeye bigera ku rwego umwambaro uwukoze akira indwara ndagira ngo ndeme igitangaza mu bintu wabonaga ko birangiye kandi aho bigiye gutangirira aho bakwitaga amashukano nako nanzira Yesu aracyakora tubwire abantu ngo nubwo ari iminsi ya nyuma hari abantu batafashwe n'iminsi ya nyuma nubwo uvuga ngo ni ibihe bya nyuma ntabwo ari ibihe bya nyuma ku bantu bose nubwo hari imperuka hariho n'imbanda Oreba sita na bobo sekretari. Amen. Ndafashijwe ni mama. Ngo yari sageze mu mudugudu. Baramusanga ati databuja. Amazi ararura. Amazi ajarura. Ararura. Ararura amazi akarura. Tinda ku mazi. Umugabo mwashakanya gukunze. Mu kanya kakubwira ngo ndabona tutaberanye. Ayo ni amazi. Amazi ararura. Nyoko uko wakumvaga akaguteranya n'umugabo amazi ararura umujyango wakwemera gukakuvaho amazi ajarura injuti n'abavandimwe bakagenda byigeze birura kwa Yobu birarura amasho n'amatungo biragenda n'umugore we aramubwira ngo tukiyo mana ibaze mu gice cya mbere imana ye yarabagaburiye barajya bagira amatungo n'ashaka n'abihigwe umugore ayifana ariko yihimbitse ku buzima bwa Yobu amazi aruze aramubwira ngo yituka ibashesha Yobu aramubwira ngo mu gice cya mbere ndarayibo no mu cya kabiri ndayitegereje ndagira ngo mbwire hari abandi amazi ari kurura Hallelujah. Yumo ndakubajije ngo byaye kangahe wari buri umwana. Abaza barura. Abarura. Yumo ndakubajije ngo mukase biri kugenda uri guhomba. Amazi abari kurura. Yumo ndakubajije ngo muri America turi kubona mumeze neza nakazi warakabuze n'ibyango ngo warabibuze. Abiba biri kurura. Kandi wivuga ngo bari kukuvugiraho ibyo bavuga biragaragara. Nuno nakubwira ngo ndubuzara andujya ntabwo uzara uragira abavuga ngo urabyara utabyara. Yara tubire. Zaranza yo namazi yaruze ku buzima bwawe. Ariko hari Elisa. Muna kugira ngo ndahuzagira. Arimo kukureba mu gihe cyaho utageze. Ariko Elisa. Ndaza kugiye nari uyi mwitwararika. Ari kubona ko bakurangije. Ayo namazi yaruraga. Bavuze kuri umukene. Ngaho ki? Urababaki. Kandi ko kuri umukene ukeneye gufashwa. Bavuze kutize. Ariko rero wambaye kostimu birakubaraje kandi koko ndi wize amazi ararura hari ibyo batuvuga ari byo by'ukuri kandi bigatuma imana imanuka kutwumva bigatuma imana yohereza Elisa witinya kuba kuvuga hari n'umuntu ukuvuga ari guhamagara umugisha wawe tugasomye muri iki gice abami bakabiri aho ngaho uyu mugabo bita Elisa amazi yararuraga mu mudugudu ngitungo ryayanywaga ryose byarahurumuraga utwita yanyweye inda yavagamo aho ikimera cyose cyabaga kiri kumera aya mazi akahagera cyose cyahitaga gipfa ngabanyamudugudu bamubonye ngo umunyembaraga urimo power urimo imana baramubwira ati databuja nureba ko uyu mudugudu uri ahantu heza nibyo ushobora kubura ahantu heza David uri mu nzu nziza ariko ufite igikomere n'imbere ushobora kuburyo ugasigaza ariko amahoro hagati yawe n'umugabo buri wese araruko n'undi ukwe umwe afite uburiri bwe n'undi afite ubwe umwe amenya banki ye undi akamenya konde ye umwe mukagabana abana kandi muri mu nzu imwe byararuze Elisa ngo barangije ngo ati databuja ngo ariko amazi ya uyu muhungu n'umuhanuzi ngarababwira mwumva atiri imbere so nja takoreshejwe na rimwe iri mu munyu munsanira umuntu ngo umuhungu arazamuka aje aho byapfiriye kubera iki se atagiye kwiriba yagiye mu mudugudu byapfiriye kubera iki se atahindu icerekezo akajya ku isoko ikibazo sirima ukaya amazi iriba ava ku isoko iyiriba ihumanuwe isoko izabyara izakomeza kwica abantu iyiriba yari kuzyo izakama
mu mutara hajya aba ikintu kitwa izuba ryaka cyane bajya bashaka uburyo bacukurana bakashira amazi cyangwa bacimurira ingahando hari amazi iyo nari buryo bafukura akariba kavata hano hari amazi azaje tugeraho none hari igizuba riva gakama kakariba hagasigara isoko isoko aravanga nimba umanura iririba isoko izakomeza yica abantu ntabwo imana igiye gukiza diabete gusa igiye gukiza no muvuduko ntabwo igiye gukiza umuvuduko gusa igiye gukuraho nicangiro ntabwo igiye gukuraho icangiro gusa igiye guhamagara igituma ushaka ntabwo igiye kugukiza ngikurekere mu bukene igiye kugutegekera n'amafaranga akumvire ntabwo igiye kugusubiza ngituma abantu bakwanga iraguhereza n'umutima utuma abantu bagukunda ntabwo imana igiye kugutabara ngituma ikindi gisiga igihandu babarira igiye kubikorera rimwe kugira ngo bamenye ko ari imana ngo Yesu azamuka ku isoko ngashiramo imbereza ashiramo umuntu avuga ngo amazi nduzongere kwica ukundi hari abantu twavugaga kubera kurambirwa n'abakozi b'imana babonaga ijambo ry'imana bikamera ngibiri korora ngumuharavumba ngumubirizi kambabwira hari Yerisa ugutsumweho ku buzima bwawe ntabwo arangirizwa hari Yerisa imana itumyeho kuvugana nawe ijambo rimwe gusa mwumvire mutega amatwi ngo arategeka wa mazi nduzongere kwica ukundi ngo ya mazi barayakoresha ndi hagira uwongera gupfa ndi hagira itungo ryongera gurumura kubera ko yasegeze mu mudugudu reka nkubwire zana Yerisa mu mudugudu wawe zana Yerisa mu buzima bwawe zana Yerisa muri business yawe zana Yerisa mu bitekerezo byawe ibyo uzakora byose bizemera aho Yerisa yageze ibintu byose birashoboka aho Yerisa yageze indwara zirakira iyo Yerisa yaje ibidashoboka birashoboka David aha niho yavuze mu bice bitandatu n'ubundi ugiye ngo abana b'abahanuzi barabinginga Yerisa nanone abana b'abahanuzi basanze Yerisa baramubwira ati databuja aho tuba hatubereye hatoya none turakwinginze reka tujye kuri Yorodani umuntu wese yikuriye igiti twibakiraho kuba ngo arabemerera ati muze tugende ngo umwe muri bagiteme igiti indorezo irakuka irwa mu mazi arataka ati mbonye ishano databuja kuko yarindirana ngo wa muntu w'imana aramubaza ngo iguye Yerisa aramubwira ati na aramubwira ati mbi gita gitera mu mazi irangije irareremba reka tubwire abantu bari bari mu buzima butabakwiriye ijambo rimwe tugiye kuvuga ni amagambo abiri bari bari mu buzima butabakwiriye imana igiye kubakura mu buzima badabakwiriye imana ibinjize mu buzima bakwiriye abo bana b'abantu zibabonye bari ahantu badakwiriye ahantu hadagezweho ahantu bataberanye nabo bisabira umuntu w'imana Yerisa arababwira ati tujyane kuri Yorodani nibura databuja uduherekeze ubuzima burimo umuntu w'imana bwose burakora mu bintu byose uzajya gukora uzagisha inama imana niyo waba ubifitemo ubumenyi uzagishema imana inama ngo baravuga ngo twagenda twenyine dusize umuntu w'imana nibyo dufite ubuhanga mu gushaka ibiti ariko tujyane turi kumwe nawe na kibi cyane turi kumwe nawe ntabwo ishoka yagimba ishoka irakora turi kumwe nawe ntabwo dusonza turi kumwe nawe ntabwo ibiti biri bukomere ngo ni ku rutare ahubwo biratworohera arababwira ati muje tugende ngo ari kumwe muri bo nashoka yagiraga ngagiteme igiti irajegera reka tuvuge ku bantu byajegeye hari abantu byamaze kujegera iyo umugabo yatahanaga umugati nimugoroba ukabona aje imbokoboko biba byajegeye sheri wawe yaguhamagaraga saa sita akakubwira ati sheri saa sita nziza ukabona naguhamagaye biba byajegeye iyo umugore yagusekera gugataha ukabona ntabwo agusekera yarakaye ubwize kuri David biba byajegeye iyo wagiraga inshuti ikubwira umunsi ikaguhamagara gatatu n'umuvandimwe akakwitaho ukabona ntabwo akwitayeho biba byajegeye nubona hari abantu bakugenderaga ati tuguze amafaranga bakaza gatatu yabura burya biba byajegeye iyo ubona wagiraga abakiriya bigakunda ntibyemere ugahinga ukeza ukabona warumbije biba byajegeye kandi kujegera no gukuka biba bigeze gute David yabishoreranye biregeranye biba bishoreranye kimwe kiva kindi gikurikira iyo bijege bisigara kuvamo nubona umuntu yakwitaga ko none ndi yongeye kukwitaho n'udacunga neza aragenda umureba arakuka aranyomoka hari umuntu muzabara ngo singwara ngo n'ingwara nzapfa uwo muntu yavuze iryo jambo burya biba ari bitangira kujegera umunsi yarwaye ahita apfa kuko ni umuntu watangiye kwiyaturaho amagambo ati ndi ingwara umunsi narwaye nzahita apfa ubujye ushaka wahita umubwira tuzagirira ugukora idashira ubwo wamenye ko utagwara kandi ubwo hari indwara afite mu mubiri imana igenda imukiza ariko ku giti cye yumva ko ahora ari seriye
ikindi cya gatatu iyo wajyaga saa sita ukabona nuriye saa sita biba byajegeye kandi kujegera no gukuka muri ubu buzima hari abantu byajegeye usibye no kujegera bisigaje no gukuka ngo uyu mwana w'umuhanuzi agitema igiti ngo indore ziramanukirwa mu mazi ngo abana b'abantu zo kugira baze bamuhumurize bajanye mu rugendo ngo baramukoba hari abantu tugira kugira badufate mu maboko twagize mu byabo bakatwishima hejuru hari ikintu nabonye David kigezwe muri iki gihe bari gusohora umurambo mu nzu bakigera ku irimbi yaba ari umugore wapfuye umugabo akararongoye iryo joro ntabwo abantu bagitinya ngo umuntu ngo wenda anahungabane mu mutima ntabwo abantu bagitinya n'Imana n'abantu babaye ibikuke mu nzu y'Imana yabonye no mu bakozi b'Imana byaraye ehe atamwirukanye ijoro saa sita kararaza nyundi ese uriya mugore abazanye abaremetswe ako kanya bahita babihindura ngo ntabwo Imana yabivuze ngo yariyoboye ngo ntabwo yari mu mugambi w'Imana urumva ko hari n'abakozi babyaranye kabiri nibwo amenye ko batari mu mugambi w'Imana bigaragara ko hari abakozi b'Imana byajegeye usibye no kujegera byanarakutse ntabwo tubatinda twavugaga ko byakutse nabwiraga abantu bose baba bakozi b'Imana ari abantu byajegeye yes aho umuntu asigaye arapfisha umugabo akiri mu nzu umurambo gukira agasambaniraho aho abantu babona umuntu aherekeje mugenzi we ku irimbi bagiye kumushingura akagaruka kubona ntacyo yabaye ariko kera byakera umuntu yaburaga mu mudugudu ukabona umudugudu wahungabanye umurenge wagize ikibazo aha profete fisi dusoza ni iyihe mesaje waha abantu muri mu gihe nk'iki ngiki ubona mesaje kimisi yanyuma mesaje y'igihe cyanyuma Pawulo yabivuzeho yandikira Timoteyo yaramubwiye ati mwana wanjye Timoteyo ngiye maze kumera ngibisiko ku gicanira aramubwira ngo cyakora narwanye intambara nziza nari nzi ibyo kwizera ngasigaye mbika ikamba ry'ubugingo byarinda umucyamanza utabera azamba ku rujya munsi avuga irindi jambo arava ngo sinje njyenyine aho handi unyumve cyane ngahuko ngo nabakunze gukiranuka bose abwira mutaramubwira ngo nuza kuza itirowa kwa Prusikira uzaza witwaje ibitabo by'imba kuko igihe tugezemo ari cy'ubukonje turi mu gihe abantu bafashwe n'ubukonje abaririmbyi bafashwe n'ubukonje abantu bagiraga urukundo rwaragiye barakonje basigarana ubugome aramubwira ngo nuza kuza uzaze witwaje ibitabo by'imbu n'imyitero y'imbu kugira ngo bizabashe kukurinda ubukonje ubundi hari abantu bagera mu gihe baramaze kugitegura rero dufite abantu batagitegura igihe aho kigiye kibategura kandi igihe cyaguteguye kigukoresha ibyo gishaka ningabantu bavuga ngo viziyo bagatwarwa na viziyo aho gutwara viziyo ntabwo viziyo yakaba twako nibo bagatwaye viziyo ikintu cyose ushyizemo imbaraga y'ucyitayo kirakoreka ariko iyo gicindege ntabwo gishoboka ariko bibiliya yavuze ngo ikidashobokera abantu twebwe tugira kwizera gutye ariko imbere y'imana kuko ari nyembaraga iyo birashoboka byatangiye umwana ishoka ikutse ariko yarisa ngo atema igitagitera ye mu mazi ishoka itizamu ishoka hari amatwi yagiraga David hari amaguru yagiraga se izikoga se kubera ko yarisa arayihamagaye ari n'imbaraga arategeka ikiri kuzimu kikavayo arategeka amarozi bakuroze muri 90 akavamo hari umuntu dukeneye mu buzima bwawe ugutegekera ibyanze bikemera ndahandi tindana n'Imana uhure na Yerisa ba urambirize imbere ya Yesu ngaramubwira ngo rambura ukuboko kwawe ntago nagusiga utarambuye ukuboko umaze igihe wakira amakuba ongera kurambure wakira ibyawe byari byaratawe hari ibyawe byatwawe hari ibyawe bajanye hari ibyawe wariganyijwe muri uku kwezi rambura ukuboko kwawe winjire mu mugisha kwawe rambura ukuboko kwawe wakire kurahira mu rukiko usezerana rambura ukuboko kwawe uhabwe ibyo wari waranyazwe rambura ukuboko ukiri iyo ndwara yananiranye mu buzima bwawe nagira ngo ngutegekere ngusengere hari imperezo y'umunyunja nahawe ngiye gushyira mu byaro ragakira nayihawe hari imperezo nahawe ubuzima bwawe bwiye guhumanukamo bikamenyekana warize uburakazi ariko aya mavuta agiye kukwinjiza mu kazi warashakishije biranga ariko itariki bigiye kwemera wirukanwe mu byawe ariko ugiye kubisubizwamo n'Imana baba